None iriya resitora twavamo nimugoroba ni iyande? Ni iy'Abashinwa? What? Mbyutse mu nda harya ndi gucibwamo. Bya bintu nijoro twariye ni ibiki? Inyama z'iki? Baba we, ubwire bakire ibindi biceri bitatu. Mu ipantaro imurekuye, ishati y'urwererane, ikote ry'umukara ryiza, ingofero utayibagiwe, ndetse n'agakoni k'abasaza. Remitsutsu Levoyel. Uramutse uvuze abanyarwenya hano mu Rwanda ukibagirwa uyu mugabo, icyo nzi cyo ako kanya waba utari wagera ku mbuga nkoranyambaga habe na gato. Ndagushimiye we wabashije kugera kuri uyu muyoboro w'ibyegeranyo hano mu Rwanda. Njye ndi Jean Baptiste Rugero. Mbere y'uko dutangira, nizere y'uko wamaze gukanda kuri subscribe, ubundi ufungure inzogera. Uyu mugabo wabaye mu buzima bugoye cyane burimo imbogamizi nyinshi cyane, ntibyamubujije kuba umunyarwenya uhambaye hano mu Rwanda. Ubundi amazina ye yitwa Kazungu Emmanuel, umunyarwenya wamenyekanye cyane nka Mitsutsu. Uyu nguyu usetsa abantu imbavu zigatakara, abenshi bakazihekenya. Ubundi uyu mugabo udukorera nk'ibi ngibi byose ni muntu ki? Yavukiye mu karere ka Ngoma, umurenge wa Ngoma, n'ubundi mu muryango w'abana batandatu avukamo, we ni uwa gatatu. Yavutse mu mwaka w'1998, mbega afite imyaka 28 y'amavuko. Nyamara nubwo uyu musore ari umukomediye, ntago ari byo yize supérieur nk'uko benshi bakunze kubivuga. Uyu Kazungu Emmanuel waje kwamamara ku izina rya Mitsutsu, ubundi mu mashuri yisumbuye yize MPG, maths, physique ndetse na geography, bisobanuye imibare, ubugenge ndetse n'ubumenyi bw'isi. Uyu musore w'imyaka 28 wasoje amashuri akabona hanze bikaze, yaje kwerekeza mu kizwi nk'ikimotari, atangira kugikora, gusa ntiyagikoze igihe kirekire cyane. Umunsi waranzwe n'umucyo ukaba n'uw'amahirwe ahambaye kuri uyu musore Mitsutsu, ubwo yari ari guhiga abagenzi akagwa ku mugenzi witwa Nyakso, icyamamare cyane muri sinema nyarwanda mu bijyanye n'urwenya. Moto yarayitwaye yivayo kuko yarahuye n'umusitari yakundaga, gusa yamubwiye agatekerezo. Mitsutsu yarateruye ati: "Ese ko nanjye niyumvamo gukina komedi, nta kuntu wamfasha byibuze nanjye nkazamuka?" Nyakso ntiyigize amuca intege cyangwa ngo amusubize inyuma, ahubwo yamuhaye ikaze, ndetse yamukoreye buri kimwe cyose kugeza uyu nguyu uwitwa Kazungu Emmanuel atangiye kumenyekana muri sinema nyarwanda, atangira kuba icyamamare bihambaye. Uyu munyarwenya Mitsutsu yavuze amagambo akomeye ati: "Njya gutangira urwenya narebeye kuri Charlie Chaplin cyangwa se Shariro witabye Imana, gusa videwo ze na n'ubu zikaba zigikundwa cyane." Ese reka twibaze ikibazo, ubundi izina Mitsutsu ryavuye hehe? Mu magambo atuje yaravuze ati: "Hari umugabo twabanaga yambwiye inkuru y'umuntu witwa Mitsutsu wagiraga utugambo turyoshye ndetse azi gusetsa, gusa uyu mugabo twahise dutandukana ntari namubwira yuko nahisemo izina Mitsutsu, byibuze ko ari ryo ngiye kwitwa muri sinema mu bijyanye n'urwenya." Ngayo nguko rero uko Mitsutsu yisanze muri sinema nyarwanda bikarangira abaye ikirangirire. Nizere yuko amaze gukanda kuri subscribe. Until next time, peace out.